Bakunzi bacu b'Isaro Life TV twongeye twagarutse kandi turabashubuje kandi turabakunda cyane. Bakunzi bacu rero nk'umuntu wabageze hano bwa mbere turamusaba gukora subscribe, tukamusaba gukora like, tukamusaba gukora comment kubyo ahumvira, tukamusaba gukora na share kugira ngo n'abandi babashe kubimenya. Uyu munsi rero nabateguriye ku kiribwa cyitwa amashu. Amashu arimo amoko menshi anyuranye arenga 100. Mwari mubizi se ko amashu agira ubwoko burenga 100? Muri ayo moko harimo ashobora gutanga amavuta atera irari ryo kurya, agakangura n'imvubura zitanga imisemburo yo mu gifu. Habonekamo karotene ihindurwamo vitamine A, habonekamo kandi vitamine B1, vitamine B2, vitamine C, vitamine K n'imyunyungugu inyuranye. Ishu rifite ibara ry'icyatsi kibisi niryo rikize cyane kuri vitamine C no kuri karotene. Ni nabwo bwoko bw'ingirakamaro cyane. Dore uko amashu agenda akurikirana dukurikije uko aba ameze. Kuri grama 100 iryo bita shubla, ishu ry'umweru, muri grama 100 amazi aba ririmo ni 92 n'igice kimwe ku ijana. Icyo bita albumine ni grama 1 n'ibice 5. Ibinure ni grama 2, ni grama 0 n'ibice 2. Hydrate de carbone ni grama 4 n'ibice 2. Naho kalori ni grama 25. Icyo bita cellulose ni grama 1 n'ibice 7. Hagakurikiraho ishu bita chou rouge, naryo rifite amazi 90 n'igice kimwe ku ijana, rikagira albumine 1 n'ibice 3, rikagira ibinure 0 n'igice kimwe, rikagira hydrate de carbone grama 4 n'ibice 9, rikagira kalori 27, cellulose 1 n'ibice 3 ku ijana. Akaba niyo bita chou vert, ishu ry'icyatsi rigira 80 ku ijana z'amazi. Akabamo na albumine 4 n'ibice 9. Hakabamo n'ibinure 0 n'ibice 9. Hakabamo hydrate de carbone 11 n'ibice 2. Hakabamo kalori 74 ku ijana. Hakabamo cellulose grama 1 n'ibice 9. Hakaza iyo bita chou de Bruxelles 85 by'amazi n'ibice 85 n'ibice 6 ku ijana by'amazi. Nibyo chou de Bruxelles igira. Hakazamo albumine 3 n'ibice 5, rikagira ibinure 0 n'ibice 3, rikagira hydrate de carbone 5 n'ibice 2 grama. Hakabamo kalori 40. Hakabamo 1 n'ibice 6 bya cellulose. Hakaza icyo twita chou frere. Chou frere yo igira amazi 90 n'ibice 9 ku ijana, ikagira albumine 1 n'ibice 8. Hakabamo ibinure 0 n'ibice 2. Hakabamo hydrate de carbone 3 n'ibice 8. Hakabamo kalori 26 ku ijana. Hakabamo cellulose 0 n'ibice 9. Hakaza iyo bita chou lave, ikagira amazi 89 n'ibice 3, ikagira albumine 2 n'ibice 5, ikagira ibinure 0 n'ibice 2. Hakaba hydrate de carbone ni miligrama 5 n'ibice 9 ku ijana. Hakabamo kalori 36 ku ijana. Hakabamo cellulose 1 n'ibice 7. Bakunzi bacu rero ku bwoko buke bw'amashu tubashije kubagezaho,
nubwo ngubwo hari n'ubundi butandukanye. Numvise yuko bugira amashu agira amoko anyuranye agera ku 100, ariko izo twabashije kubateguriraho ni izo ngizo nkeya. Nubwo ishu rikennye kubitera imbaraga, rihaza vuba ugahita ukira inzara. Iyo ritetswe nta mavuta n'ibindi birungo bigiyemo, ni ikiribwa kiboneye ku barwaye umubyibuho ubarenze bashaka kunanuka. Ariko kandi nka chou rouge cyangwa chou fleur iherekejwe n'amagi n'ibinyamavuta biba ibiribwa byakoreshwa mu kugarurira uwazahajwe ubuyanja, birabyibushye. Ishu kandi ni ryiza ku barwayi ba diyabete. Hari abavuga ko rigora igifu kurigogora, ariko biterwa n'uko ryatetswe. Iyo ryatekeshejwe amavuta ntiriremerera igifu. Ku barwaye indwara z'igifu bakwiye gukoresha nka chou fleur cyangwa se chou rave cyangwa se chou de Bruxelles na chou vert, byongerera igifu imbaraga. Umutobe w'amashu ni umuti w'agaciro. Umuganga w'umunyamerika witwa Carnett Cheney wo muri kaminuza ya Stanford mu mwaka w'1949 yatangaje ibyo yagezeho mu bushakashatsi yakoze awuvurisha ibisebe byo mu gifu. Ni ukunywa inshuro 4 cyangwa 5 ku munsi, garama 200 cyangwa 250 cc kuri buri nshuro, ni ukuvuga hafi litiro yawo muri rusange ku munsi. Uwo mutobe ugomba kuba wakuwe mu mashu akiri mabisi yaciriweho. Ububabare buba bwarangiye nyuma y'iminsi 5, naho nyuma y'iminsi 15 ibisebe byo mu gifu biba byakize. Ibyo biterwa nuko ishu rikize kuri vitamine idakunze kumenyekana yitwa U, ivura ibisebe byo mu gifu no mu mara. Choucroute, ishu bakekaguye cyane rikabikwa ripfundikiwe, naryo ni ingenzi mu buzima. Rinda indwara ziterwa no kubura vitamine C, scorbut, kuko ibikize kuri vitamine C cyane n'izindi. Ibyo byavumbuwe n'umuhanga bita Cook. Choucroute ifasha igifu umurimo wacyo, ituma imyanda isohoka, irwanya ibisebe mu gifu, ituma ubwonko bukora neza, ikongera amaraso. Ikindi ni ukwirinda kunywa ibinyobwa byinshi mu gihe uyikoresha. Choucroute itera ibisebe gukira vuba ku babazwe, ifite acide lactique y'ingenzi ku barwayi b'imitsi, aribyo bita arteriosclerose, abarubagimpande, umwijima n'izindi. Ibyo byavumbuwe na Dogiteri Hartman nyuma y'ubushakashatsi bwe. Ku bwa Dogiteri Lomi we yasanze choucroute nyinshi ivanze na onyo na tungurusumu bikiza asima, ubuhwima, yananiranye n'impatwe ihoraho iganisha ku mbasi. Ni ukurya garama 500 ku munsi ukabigira ibyumweru byinshi. Iyo iriwe ari nyinshi, choucroute ikiza diyabete. Umutobe wa choucroute urwanya inzoka. Choucroute kandi irwanya udukoko twa Bacille de Bell dutera indwara ya fièvre typhoide. Icyo kiribwa cy'ingenzi cyagombye kuboneka kenshi mu magaburo yacu. Kugira ngo amashu adatakaza acide lactique, vitamine na choline byayo, ntibagomba kuyacanira cyane. Ndetse ni byiza kutirirwa dukamuramo umutobe wayo, ahubwo tugakoresha cyane choucroute ikiri mbisi. Choucroute
shukurute fresh kuko nayo ari y'ingirakamaro cyane. Shukurute itera kurama. Amashu bakunze kuyita medecin du pauvre, umuvuzi cyangwa umuganga w'abakene. Amashu yongera amaraso, arwanya indwara zikururwa no kubura vitamine C, agabanya amasukari mu maraso ku barwaye diyabete, atuma umuntu yihagarika neza, asohora imyanda mu mubiri, arwanya inzoka zo mu nda iyo wayariye ari nta kindi wariye, avura indwara z'uruhu iyo bometse ahari ibisebe n'ibiheri, arinda kanseri kubera ko akize kuri vitamine A na asima na acne, izo ni indwara z'uruhu. Amababi y'amashu ashyizwe hagati y'amaso cyangwa bayasizemo babanje kuyasekura avura hagati y'amano, apana amaso, hagati y'amano cyangwa bayasizemo babanje kuyasekura avura icyo bita ibimeme, kwa kundi umuntu agira hagati y'amano akamera nk'ahababuka cyangwa se hakaba hahenda kuzamo nk'ibintu by'ibisebe. Iyo yafashe ukayasekura ukayomekamo ibyo bintu birahavura. Icyitonderwa twababwira nuko ku mashu ariko nuko iyo ariwe igihe kirekire ashobora gutera umwingo. Ni ukuvuga ngo ugomba kuyarya ku rugero, ntukabye ngo ugire iby'umurengera kuko ushobora kugira ikibazo cy'umwingo. Kugira ngo umuntu yirinde ibyo ni uko akoresha ibiribwa cyangwa umunyu bikize ku myunyungugu nka iyode, urimo iyode w'umwimerere ugashyiramo muri ayo mashu, ni ukuvuga ngo nta kibazo cy'umwingo cyazamo. Bakunzi bacu rero naha duhiniye tubasobanurira ku bijyanye n'amashu. Mwumva mubikunze cyangwa se bimeze neza, mwakora like, mugakora na share, mugatera na comment uko mwabyumvise, kugira ngo dukomeze tubashakira n'ibindi bintu byo kubagezaho uko duhora tubibabwira. Murakoze, naho ubutaha.